I could see it in your eyes. From the moment we first met, there was something different about you. I couldn't see myself without you. Now I know what it is that makes me love you like I do. It's all that I've been longing for. I don't have to look for it anymore. You give me something to believe in, a hope that I can build on. Bageni bacu rero namwe bavandimwe mbahaye ikaze mu murenge wa Nyarugunga, nanabashimira yuko mwahisemo kubanza kunyura imbere y'umwanditsi w'irangamimerere mbere yuko mujya kubana nk'umugabo n'umugore. Iyi tariki rero aba bageni nibo bayihitiyemo, baratumenyesha nk'uko namwe babatumiye, ariko kugira ngo umwanditsi w'irangamimerere yitabire ubutumire bwabo hari ibibanza kurebwa. Ibiteganywa n'itegeko rero kugira ngo dushyingire, itegeko ry'umuryango n'abantu riteganya yuko hashyingirwa umusore n'inkumi bose bafite imyaka 21 y'ubukure. Abageni baraha imbere batugaragarije bose ibyemezo byabo by'amavuko, dusanga imyaka 21 bayifite. Ikindi nanone giteganywa n'itegeko nuko hashyingirwa umusore n'inkumi badafite irindi sezerano. Abageni bose batugaragarije ko bari ari ingaragu, batugaragarije ko nta rindi sezerano bari bafite. Ikindi nanone ntago byemewe gushyingira umusore ku musore cyangwa se umukobwa ku mukobwa. Ibyemezo by'amavuko rero by'aba bakobwa bagiye gushyingirwa bitugaragariza ko ari abakobwa. Nanone ibyemezo by'amavuko by'aba basore bigaragaza ko ari abahungu. Bityo rero kubijyanye n'itegeko, ibyemezo byabo batugaragarije twarabibonye, usanga byujuje ubuziranenge. Ariko itegeko rivuga ko isezerano ryo gushyingirwa ribera imbere y'umwanditsi w'irangamimerere, ariko rikaba mu ruhame rw'abenshi. Mu ruhame rw'abenshi rero niyo mpamvu namwe mwaherekeje aba bageni, kuko mubaye mudahari nanjye ntabwo nabashyingira. Bampamagaye ngo mbashyingire n'ibi byangombwa byose byaba byuzuye, ariko batatumiye abantu ntabwo nabashyingira. Kubera ko hari impamvu nyinshi zishobora gutuma adashyingirwa, kandi izo mpamvu hejuru y'ibi byangombwa ibindi bigaragazwa n'abitabiriye ubukwe. Hari impamvu zishobora gutuma tutabashyingira kandi hari bageze hano, arizo tuza gufashwamo namwe muri mu cyumba cy'ubukwe. Impamvu ya mbere, aba bageni haramutse hagize umbwira ngo jewe ngiye gushyingiranwa n'umusore ntashaka cyangwa se n'umukobwa ntashaka, ahubwo ngiye kubikora kubera agahato k'ababyeyi cyangwa abavandimwe, nabuze uko mbigenza, none ngiye kwemera sezerane nawe kugira ngo ababyeyi batababara mbashimishe. Reka da, tugenda kubwira ngo haguruka witahire, kuko ntago umubyeyi ari uguhitiramo uwo muzabana. Itegeko riteganya yuko umuntu ashyingiranwa n'uwo yihitiyemo. Umubyeyi ashobora kuguhitiramo nawe ugasanga bihuye n'ibyo washakaga, ariko bidahuye uje ugononwa ntago tugushyingira. Ikindi nanone, habaye hari ugiye gushyingirwa imyaka 21 atayifite, akiri munsi yayo, ahubwo yaraduhaye inyandiko mpimbano, icyo gihe ntabwo tumushyingira. Nimwe mu bitangaza. Ntabwo nanone dushyingira nk'uko nabibabwiye umuntu ufite irindi sezerano. Ushobora kuba uri hano Nyarugunga waraje ukahakubitanira n'inkumi nziza cyangwa n'agasore keza, ugahita utekereza ariko se wa mukecuru cyangwa wa musaza nasize Nyamagabe ndamushakaho iki, ko niboneye ukiri mutoya, reka bariwe twisezeranira. Icyo gihe ushobora gusiga kuba ufite uwisezerano, warangiza ugaca ku ruhande ugashaka ibindi byangombwa by'ibihimbano
ukaza ngo tugushyingire. Uyu munsi mwebwe batumiye ni mwebwe mumenye uko kuri, kugira ngo mutubwire ngo ariko uwo muntu mugiye gushyingirwa mu kwezi gushize nari mugiye gushyingira kwezi gushize cyangwa se umwaka ushize nari namutahiye ubundi bukwe kandi iryo sezerano rindi ntiriravaho. Nanone ntabwo itegeko ryemera gushyingiranwa n'umwana wareze ukamugira uwawe kubw'amategeko, umwana utabyaye ariko ukamurera kugeza aho umugira uwawe kubw'amategeko, icyo twita adoption. Umwana wa adoption ari umwana wawe ntimushyingiranwa, kandi nanone uwo mwana ntabwo umushyingira uwo wabyaye ku buryo bw'umubiri, kuko abana baba bavindimwe. Iyo wadoption umwana baba yabaye umwana wawe akaba n'umuvandimwe w'abana bawe, abo bantu ntibashyingirana. Mwebwe rero mwatashye ubukwe nimwe mushobora kumenya ukuri ko bicaye hano. Ikindi nanone yaba itegeko yaba n'umuco nyarwanda ntawemerewe gushyingiranwa na sebukwe cyangwa na nyirabukwe. Aha rero ntabwo jewe nareba n'ijisho ngo mvuge ngo uyu ni sebukwe wundi cyangwa ni nyirabukwe. Akaba ari nayo mpamvu usaba ba cameraman barimo hano hagati ngo mujye ku ruhande ntanga ijambo mu cyumba cy'ubukwe. Mujye ku ruhande kugira ngo turebe muri ibi byose maze kuvuga uwaba afite impamvu yatuma hari abadashyingirwa. Muri make waba yazinduwe n'umuhango wo kwica ubukwe atubwire, kandi atubwire n'impamvu. Mwinjiye muri iki cyumba mukira turacyabita abageni, abasore n'inkumi, ariko mu kanya kaza kuza muraza gusohokamo ari umugabo n'umugore. Muraza gusohoka muri iki cyumba cy'ubukwe mwembi mwabaye abatware b'umuryango. Itegeko rero riteganya ko urugo ruyoborwa n'umugabo n'umugore. Ntabwo umutware w'urugo ari umugabo gusa, ahubwo umutware w'urugo ni umugore akaba n'umugabo. Bageni bacu rero mugiye guhurira mu rugo rumwe, muhurire mu cyumba kimwe, muhurire no mu ishuka imwe, muhurire no ku buyobozi bumwe. Ubwo buyobozi mwembi mugiye guhuriraho kugira ngo muzashobore kuyobora urugo rwanyu neza nuko muzubahana, kandi buri wese akagirira icyizere mugenzi we. Uyu munsi mwese imyaka 21 iteganywa n'itegeko kugira ngo mushyingirwe, mu byemezo byanyu by'amavuko birabitugaragariza yuko iyo myaka y'ubukure mwese muyifite. Buriya rero umuntu ajya kugera ku myaka 21 yaranyuze mu buzima bwinshi, yaranyuze muri byinshi. Ubu mwese hari ababanaga n'ababyeyi, hari abibanaga, hari n'ababanaga na bagenzi babo. Uburyo rero mwapangaga gahunda, uburyo mwiteguraga muri gahunda zanyu zose, yaba akazi ka buri munsi, yaba mu buryo bwo gucunga umutungo mwari mufite, buri wese afite uburyo gahunda ze yazipangaga. Hari abubahiriza isaha, hari abatayubahiriza. Hari ukora avuga ati mu gitondo nimbyuka ndatangirira kujya muri dushe, ibikorwa bye byose uko biri bikurikirane kugeza nimugoroba asubiye mu buriri akaba yabipanze. Ariko hari n'uwakoraga wakoraga mu kajagari, ibyo byose akabikora, agakora ibije. Nibyo yaba yapanze n'icyo agiye gukora hazi ikindi kimwe yari yapanze akagishyira ku ruhande agafatirana n'ibije ako kanya. Biriya rero wabikoraga uri wenyine, wowe n'umutima nama wawe. Uyu munsi rero kugira ngo urugo mugiye gushinga ruzashobore kubahana no kumvikana neza, nuko na gahunda zanyu muzazipanga. Umugore ntapange gahunda inyura hano ngo umugabo apange inyura hano, ntaho mwazahurira. Nuko gahunda zose mugiye gupanga zo mu rugo mugomba kwicara mukaganira. Ubu twavuze ko dufite couple 14, yenda bamwe bagiye baza, ariko nimba twapanze, nimba aribo bipangiye saa 8, couple 6 zikageza saa 8 n'igice zitaraza,
buriya bashobora kuza barebana nabi kandi n'uwo munsi wabo bafite wo kugira ngo barebane neza. Bashobora kuza barebana nabi, umwe avuga ngo ni wowe wanyerereje, undi ngo ni wowe wanyerereje, ariko kubera ko ari wo munsi wabo wonyine baje gusezerana, na wa wundi wubahirije igihe mugenzi we akakica, arashirira mu nda, arabyihorera aceceke. Ariko nutangira gutya bikazakomeza gutyo, hari aho mutazongera guhuza gahunda. Nimba muje mu birori by'abandi, yabona utiteguye agahita acaho akigendera, ukaza umwiruka inyuma. Nimba uzi yuko kugira ngo witegure uhuze n'isaha ugomba guhagurukiraho, nimba bigutwara amasaha 2, nimba muhaguruka saa 2, fata guhera saa 12 witegura, saa 2 zo guhaguruka zigere warangije. Hari ivangamutungo rusange. Ivangamutungo rusange ni amasezerano abashyingiranywe bagirana, bakumvikana gushyira hamwe umutungo wabo wose, waba ibyimukanwa n'ibitimukanwa, kimwe n'imyenda, yaba umwenda bafashe muri banke cyangwa se umwenda wahawe n'umuvandimwe cyangwa n'inshuti. Ibi ngibi abashakanye bahisemo kuvanga umutungo wabo rusange, bivuga ko umutungo mwashatse mukira ingaragu n'umutungo muzashaka mumaze gushyingiranwa, kimwe n'imyenda mwari mufite, ibyo byose mufatanya mubishyira hamwe, mugafatanya kubibyaza umusaruro, mugafatanya no kwishyura iyo myenda yabihari. Ubu buryo nanone bwo kuvanga umutungo, iyo bibaye ngombwa ko wa mutungo mwashyize hamwe mwifuje kubyaza umusaruro mutangaho ingwate muri banke cyangwa se mukawugurisha mugakuramo undi, icyo gihe itegeko riteganya yuko buri wese mu bashakanye ashyira umukono kuri cya cyemezo mwafashe. Ngo mwihangane mwe gusakuza kugira ngo twumvikane. Nanone iyo bibaye ngombwa ko abashakanye batandukana ku mpamvu iyo ariyo yose, wa mutungo bashyize hamwe, itegeko riwubagabanyamo 2 ku buryo bungana, hatitawe kuwazanye byinshi. Hari uburyo bwa kabiri nanone bwo gucunga umutungo w'abashakanye, aribwo bw'ivangamutungo w'umuhahano. Ivangamutungo w'umuhahano ni amasezerano abashyingiranywe bagirana, bakumvikana gushyira hamwe ibyo buri wese yazanye kugira ngo bibe iremezo cyangwa se ishingiro ry'ibihahano. Ubundi bakavanga umutungo bahashye nyuma yo gushyingirwa. Aha rero kwivanga mutungo w'umuhahano bivuga yuko abashakanye iyo babihisemo, umutungo mwashatse mukiri ingaragu, buri wese akomeza kuwicungaho, ariko umutungo muri bwunguke mumaze gufata kuri iri bendera mugasezerana, mugasinya no muri iki gitabo, umutungo uza kuboneka nyuma yaho niyo yaba ari umunota umwe nyuma, uwo nguwo wose witwa umutungo w'umuhahano. Uwo ni wo muvanga. Hanyuma bya bindi wari usanganywe ugakomeza kubyicungaho wowe wenyine. Nanone hano mu itegeko bavuga ngo muhuriza hamwe ibyo buri wese yazanye igihe cy'ishyingiro. Nababwiye ko muri buze gusohoka hano ari umugabo n'umugore. Ntabwo mwasohoka hano ngo mujye guhaha muze kubona icyo murarira. Niyo mpamvu itegeko riteganya yuko buri wese ku byo yari asanganywe afataho bikeya akabizana mu rugo, bikabishingiro ry'ibihahano muri cya gihe mukisuganya ngo mujye guhaha ibyo muhuriyeho, mukaba mufite ibyo mwifashisha. Nanone ubu buryo nubwo itegeko rikwemerera ko umutungo washatse ukiri ingaragu gukomeza kuwicungaho 100%, ariko ntabwo rikwemerera kuwutaga gusa. Ko uwo mwashakanye nubwo atawufiteho uruhare, ariko abazabakomokaho bawufiteho uruhare. Ko uwo mutungo washyize hariya ku ruhande ni uzavamo minerivare y'abazabakomokaho n'ibindi byose. Mugenzi wawe rero itegeko rimuha uburenganzira bwo gukomeza kugenzura wa mutungo mutavanze
ko uriho ukoreshwa neza. Iyo bigaragaye ko umutungo ukoresha nabi, agaragariza urukiko ibimenyetso, hanyuma urukiko rukaba rwakwambura uburenganzira bwo gucunga wa mutungo, hakagenwa undi uwucunga ku nyungu z'abazabakomokaho. Bageni bacu rero, icyo nabasaba ni uko imitungo yanyu mwavunikiye muzakomeza no kuyikoresha neza, itegeko ntirizagene undi uza kuwucunga kandi mwebwe muhari. Hari uburyo bwa gatatu rero bwo gucunga umutungo w'abashakanye, aribwo bw'ivangura mutungo bisesuye. Bageni bacu rero, ikibazo icyo ari cyo cyose wahura nacyo, uzagerageze kukirenga, utera intambwe yo kuvuga ngo nasezeranye kubahana n'uwo twashakanye no gufata neza urugo rwacu. Nimwubahana kandi mukagirana n'ibiganiro, buri kimwe cyose mukakiganiraho mukacyumvikanaho, muzagira urugo rwiza. Niyo mpamvu rero mu bijyanye no gutunga urugo n'imitungo mwari musanganywe, muzajya mwumvikana kandi mukarushaho kwibyaza umusaruro. Reka rero ntari nakomeza, banze sabe abageni bacu uri wese adutangariza uburyo azacunga umutungo w'urugo rwe. Nahisemo ivangamutungo rusange. Nahisemo ivangamutungo rusange. Urugo rwanyu nirutera imbere n'igihugu cyacu kizaba giteye imbere. Nanone ndabifuriza ko iyi mutungo mushyize hamwe muzawubyaramo abo mushoboye kurera. Bageni bacu rero, nk'uko mwaje gusezerana uyu munsi, ikigaragaza yuko ababyeyi n'abavandimwe babishimiye nuko babaherekeje, icyumba cy'ubukwe kikaba cyuzuye no hanze. Ubu ababyeyi babifurije ibyiza byinshi, babifurije kugira urugo rwiza. Ibyiza rero byose ababyeyi babifurije, nanjye nk'umwanditsi w'irangamimerere nibyo mbifurije. Mwabagabo mwe muri aho imbere mugiye gushyingirwa, ndabifuriza kuzarangwa n'indangagaciro ziranga abagabo b'Abanyarwanda koko bahamye. Ndabifuriza ko urugo rwanyu rutazarangwamo n'umuyobozi w'umudugudu n'abaturanyi mu gitondo na nimugoroba baje kubakiza kubera amakimbirane. Abakobwa namwe muri aho imbere mugiye gushyingirwa, ndabifuriza kuzarangwa n'indangagaciro ziranga umugore w'umunyarwandakazi uhamye, ziranga umubyeyi ubereye u Rwanda. Yewe Bizimana&Nyinawumuntu, maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe, nemeye nta gahato ko wowe Nyinawumuntu umbera umugore, tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Yewe Nyinawumuntu, maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe, nemeye nta gahato ko wowe Bizimana&Nyinawumuntu umbera umugabo, tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. we w'amahoro Genevieve, umwanditsi w'irangamimerere w'umurenge wa Nyarugunga, maze kumva amasezerano ya Uyisenga Alphonse na Muhawe nayo Linda Jacqueline, Mugabe Boniface na Mikari Edeni, Ndagijimana Evode na Kousinge Scovia, Muhirwa Bosco na Usinge Elise, Nkiko Patrick na Mutesi Jacqueline, Bizimana Elise na Nyinawumuntu Sandrine, Kwizera David na
Nyiramyasiro Claudine, Murekezi Venuste na Uwanyirigira Foibi, Nshimiyumuremyi Fils na Dusenge Venice, Kagwa Emmanuel na Kayirangwa Jasmine, Kwizera Fideli na Mukamwiza Beata, Irambona Ernest na Mutesi Diane, Mugunga Benoit na Mukamasabo Cecile, Mwiseneza Jerome na Mukagikwiye Sanirov, bagiranye imbere yanjye mu ruhame rwa benshi, shingiye kandi kubasha mpabwa n'amategeko, nemeje ko kuva Uyisenga Alphonse na Muhawe n'Imana Jacqueline, Mugabe Boniface na Mikari Edeni, Ndagijimana Evode na ko Usinge Scovia, Muhirwa Bosco na Usinge Eris, Nyiko Patrick na Mutesi Jacqueline, Bizimana Elise na Nyinawumuntu Sandrine, Kwizera David na Nyiramyasiro Claudine, Murekezi Venuste na Uwanyirigira Foibi, Nshimiyumuremyi Fils na Dusenge Benice, Kagwa Emmanuel na Kayirangwa Jasmine, Kwizera Fideli na Mukamwiza Beata, Irambona Ernest na Mutesi Diane, Mugunga Benoit na Mukamasabo Cecile, Mwiseneza Jerome na Mukagikwiye Sanirov, bashyingiranywe nk'uko amategeko abiteganya. Love is a beautiful thing. This love not for you and me. Be my Juliet and I'll be your Romeo, my love. It's the hand of God, now Him bring you to me. It's indescribable what you mean to me. Would you be my Juliet and I'll be your Romeo, my love? Oh yeah, yeah. Would you be my Juliet and I'll be your Romeo, my love, my love. And when the stars come out tonight, I'll think about you, my love, my love. And in the dark I see your lovely eyes. Darling, you are my light, you are my love. Like empty and I will find you everywhere you go. And like Chuck and Jake, our love will never grow. Please be my Juliet and I'll be your Romeo, my love. Oh yeah, yeah. Would you be my Juliet and I'll be your Romeo, my love, my love. And when the stars come out tonight, I'll be thinking about you, my love, my love. And in the dark I see your lovely eyes. Darling, you are my light, you are my love. Take my hand and walk with me, my love. Just say what you want and I'll get it for you, my love. Take my all, I give it all, and take it back. All I want is your love. You can take my all, I give it all, and take it back. All I want is your love. All I want is your love. Oh yeah. n'umuryango wa Sandrine twishimye cyane. Uyu munsi ni mwiza cyane kuri twe, ariko ni intangiriro kuri twebwe ubuzima bwacu. Ariko ku cyumweru nibwo gahunda izaba inoze. Muri make nta bintu byinshi mvuga no kubashimira
ku ntambwe twateye umunsi tubasaba nuko n'ubundi mwakomeza ku cyumweru tugakomezanya umuhango tukawusoza neza murakoze I'll be your own.